kubera bariya ba imperialiste barabona yuko diaspora irakomeye n'abirabura ni benshi hanze ya Afrika kandi bo kubera babanye n'abariya babazi kurusha mwebwe kandi barone bashaka umuntu bazi. Ese none birashoboka nyine ko wabarwanya imperialisme kandi uzi neza ko nubigerageza nabo bazishyira hamwe bakakurwanya? Imperialisme ntabwo ari invincible. Ibi mu minsi ishize twigeze kuganira tuvuga ku bijyanye na Haiti ariko wakomojeho gato abantu baravuga bati ko twumva amaspekulation avugwa yuko imitingito n'ibindi byago byose byagiye bigwira igihugu cya Haiti biba atari naturel, biba atari ibyago karemano ahubwo ari ibyago babeshya kari karemano nyamara bifite ukuntu byakozwe. Ese ibyo bintu birashoboka? Reka duhe Dr. Rusabagira umwanya atubwire. Murakoze cyane. Ubundi histoire ya Haiti kugira ngo umenye aho biva niyo republika nayita republika y'abirabura barabacakara murabizi kuriya Toussaint Louverture yari umubeninois noneho baba bacakara imyaka myinshi. Haiti niyo yari ikize cyane hariya bayitaga Joyau des Antilles. Abafaransa kubera kwigana na uko abongereza bise Uganda Perle de l'Afrique na Haiti bayita Perle des Antilles bari abafaransa. Noneho mu gihumbi na gatatu Napoleon ubucakara bwavuyeho Napoleon busubizaho mu gihumbi kimwe magana na kabiri. Abushubijeho ku mayira koloniza narasobanuye cyatumye abusubizaho kubera uriya mugore wa mbere Josephine Béarnais yari umubeke. Ababeke ni abantu bavuye mu Faransa biyesitara muri ariya mayire bakijwe n'ubucakara. Noneho bakuyeho ubucakara Napoleon abusubizaho, umugore aramwinginga abusubizaho. Umugore wa Napoleon nta n'ikindi yari yari marongorwa Napoleon atanamukunda, uzi ko badatandukanye batanabyaranye, yavuze ko adashobora kumubyara umwana, yashaka gusa Napoleon asubiza ubucakara ababyeyi bo gukena. Abusubiza mu mayire yose ya France. Haiti irabyanga. Haiti barareba umugore ubwo ni wa wundi Marie Antoinette ni Josephine de Béarnais. Yari n'umupfakazi Napoleon yamugiyeho yarapakaye mu general umwe. Uriya mugore yagiye kuri Napoleon ari ukugira ngo gusa arebe ko yasubizaho ubucakara ababyeyi bagume bakize bari Guyane. Abusubizaho Napoleon amaze kuzubizaho baranatandukanye. Hanyuma Haiti barabyanga bati dusubire amafamiye asubire abe séparé, dusubire tube torturé, dusubire tube traumatisé. Bihagararaho bafata imbunda bararwana. Byatangiye witwa Toussaint Louverture, muzamwumva mwese Toussaint Louverture. Nuko mabwira ngo muzamwumva ndababeshya. Iyo histoire ntibashobora kuyibigisha kirika nimwikorera ubushakashatsi. Toussaint Louverture Napoleon abonye ukuntu afite imbaraga ashoboye kuba yametriza igisirikare cye, bamutumaho ari general, bamutumaho n'uburyarya bwinshi, bamwereka ko bamushimira mu felicitate wowe ngwino tunegosiye uri general. Ageze muri France baramufunga baramwisha. Noneho bakibagirwa yuko hari abandi witwa Jean-Jacques Dessalines afata place ya Toussaint Louverture. Napoleon bwazi ko bafashe Toussaint Louverture noneho bagiye gutsinda basigaye, yohereza abasirikari barabananira, abahitiye bararwana pe barabatsinda. Yohereza abandi, yohereza witwa General Chambo ari umumesha très méchant. General Chambo ni wa undi yajyanaga ubwato buri mwimbwa amaze nk'imisi atagaburira cyanyine baziterera abagore n'abana zikabarya ari bazima. General Chambo muzamwumva mwese. Napoleon abasirikare 70 yasubiranye nyuma 50 barapfuye. Noneho narasobanura ukuntu bari abantu bashyira hamwe cyane nk'ubu gutsinda Ubufaransa. Ntabwo byaje Ubufaransa gusa,
imperialisme yose yarababaye bafata gahunda yuko Haiti itazagira amahoro n'umunsi n'umwe barabanza bagira propaganda mbi yari itembere muri tourisme ko Haiti ni nziza cyane nakayire keza cyane bakayivuga ibintu bibi cyane bakavuga ko nta security hari ariko ubwo nsimbutse gatoya barabanje babishyuza amafaranga ikivura ya miliyoni 21 z'amadolari miliyari 21 z'amadolari ngo nukukompasa ngo bareba esclavagiste ngo barahombye amaplantation yabo amaplantation yakurwaga nande n'abari abahiti nyine barabanza basifona ekonomi ya Haiti noneho barasubira bagiteza umwiryane buri gihe amakorupsiyo buri gihe bakora uko bashoboye Haiti ntizagira amahoro n'umunsi n'umwe iriya miyaga muzarebe neza ziriya tsunami barazikora muri laboratoire tsunami barazikora artificielle igasenya na beto nuko ntibuka nashobora kuyibereka mu kabiri wa namwe barakora tsunami igasenya na beto bakoze iriya miyaga iri muri Haiti ya F5 nta handi irabaho naturellement none se ni gute wasobanura ko iyo miyaga ya F5 force 5 iba muri Haiti gusa abisobanura gute bo bariya ba imperialiste ikintu baba bashaka avuga ati hatazagira indi ile babona ko abantu batsinze abakolonisateur hanyuma bakagira amahoro bagakira ati bose ati byagenda gutyo ntiriwe njya kure urabona na Ethiopia ni igihugu kitakolonijwe batsinze abaitaliye ibyo murabizi ibyo twarabiganiriye cyari kimeze neza ntabwo gize kigira ibibazo ubu ekonomi yacu yari imaze kuzamuka batangira kugira bayigiriye ishyari bwa mbere kuko Haiti yakundanye plutôt Ethiopia yakundanye n'Abarusiya iriya nzara hateye mu 1984 se yari yizi imyaka ibiri mbere ubona uvuga ibiro by'ubutasi bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika donc ubu ngubu uyu munsi Ethiopia imaze kuza bahaje modèle yatwaye 4 milliards de dollars nta deni bafashe ngira ngo hari n'ibyari mu masezerano n'u Rwanda yuko Ethiopia yari guha ku Rwanda ku mashanyarazi nuko hajemo ibibazo yari guha Afrika presque yose u Rwanda rwarimo mu yago ko Ethiopia bakunda Afrika ariko noneho hakaba kabazo ko débit y'amazi ashobora kugabanuka ajya muri Egypt muri Nile ariko bitavuga ko yanagabanuka ko mutere ko ari amazi yo muri barrage barayagomera ariko agakomeza akagenda n'ibintu bikora cycle none ubu iriya ntambara muri Tigre bari abantu ni 3% muri Ethiopia ni 3% ya population nta kuntu iriya ntambara yatinda gutya ari yonyine bari abantu bayiri inyuma bari imperialiste kuko barashaka ko Ethiopia bo barashaka ko Ethiopia isambuka nka Yugoslavia yego twagira imana hakaba abaperezida muri Afrika batekereza nka perezida w'u Rwanda bakaba batabara Ethiopia byaba bishimishije cyane nk'ubu bimwe nababwiye nti ino Afrika ntibaho barumva ari kivuga iyo ino africaine ya africaine ntabwo ariko ngo Ethiopia imere gutya na perezida nka perezida w'u Rwanda yiye wasanga ari wenyine ugiye none se azajya muri Central Afrique ajye muri Mozambique ajye no muri Ethiopia wenyine yagombye waduha nk'abaperezida batanu batekereza nkawe ibibazo byashiraho dusubiye nko kuri Haiti tugiye kureba wenda ibyo by'imitingito n'imiyaga ariko hari n'ibindi bibazo yagiye ihura nabyo nk'ubutegetsi icyo nakita nka instabilité politique muri Haiti nk'ubejo bundi perezida wabo uburyo yarashwe ngira ngo mu buryo busobanutse buciye mu mucyo biratangaje kumva ko n'umuturage usanzwe yakicwa nk'uko yarashwe cyangwa se nk'uko yishwe kuvuga ngo basanze perezida n'umugore we mu nzu bica perezida hanyuma umugore baramukomeretsa nta n'umuntu n'umwe wigeze ukomeretswa mu baje gutera kwa perezida kandi perezida afite abarinzi ibyo bintu benshi babyibajijeho ariko nuko mwibaza ibi by'ubu nyine bariya abantu iyo bashaka kudestabiliza igihugu
ntabwo baza ku nzira imwe, ntabwo bari gufata ekonomi gusa, bakora uko bashoboye igihugu ntikibe stable na gatoya. Nkuriya perezida wo muri Haiti ntabwo yapfuye, Haiti no bantu bari bashyize hamwe bajya gutsinda Napoleon. Nta people yize ishyira hamwe nka Haiti. Ibyo rero nibyo ikintu bakora, bagereza gusenya ubwo bumwe. C'est ce qu'ils ont fait. Barasenya ubumwe. Kuko iyo abantu bashyize hamwe ntabwo ukibatsinze. Uriya muperezida bari abantu bamwica ni kwa kundi baremye abantu kumenya babwira barimo abantu bashyashya, barimo abantu iwabo, barimo abantu ugasanga uri hano utari hano, ari bakuremye, ari bukorera muri strategie zabo. Ikintu cya mbere banza gusambura mu gihugu nubwo bumwe nyine. Ntabwo uriya muperezida yapfuye ari kudeta isanzwe, kubera wagira ngo nta escort yarafite. Ariko nta nubwo tugize twumva byibuze ngo hari escort we wakomeretse cyangwa wapfuye. Cyangwa nubwo twumvise ngo byibuze hari uwo yarwanyije mu waje wagira ngo bamurasa ajyamye. Biriya ni ibintu bariya abanyamerika bapanze byose. Haiti nziko donc ni nk'intego bafashe ntizagira amahoro n'umunsi n'umwe. Rega sinkubeshya na Ethiopia ntibiza guhagarara. Ethiopia abanyafrika nibadahaguruka nuko muga abanyafrika ni bande. Ese nk'ubwo biramangayikije Ethiopia ko ndayikunda. Iyo tuvuze nka Haiti byakemuka gute ibyo bintu? Kuko urumva ibintu bihera ku makimbirane bagiranye n'Ubufaransa ku gihe cy'umwami Napoleon Bonaparte. Muri 1803. Yego. Iyo myaka yose ishize ni myinshi, ibinyejana byinshi. Hanyuma inyuma yaho ugasanga aba-imperialiste bandi Amerika n'ibindi bihugu barimo birarwanya Haiti. Haiti ishobora gutabarwa n'andi gihugu kiri ku mugabane wa Amerika, n'abanyafrika ntabwo bahari bafite access, kandi Haiti ubona ari igihugu nubwo kitari muri Afrika kimeze nkaho bagitreta nk'igihugu kiba muri Afrika. Na Afrika, Haiti na Afrika, Haiti presque 90% n'abirabura. Haiti na Afrika ni nka Guadeloupe, ni nka Guyane. Biragoye kugira ngo Haiti kireka imperialisme itsinzwe. Nk'ubu iyo tuvuga Afrika ibimwe, Afrika ibimwe ntabwo Haiti yagira ibibazo kuri iki. Ariko igihe cyose Afrika izaba itariho, umunyafrika aho ari hose azaba asuzuguritse. Afrika ari imwe, ntubona kuriya kuntu bica abirabura muri Amerika ntabwo basubira. Barabona bica Abashinwa. Nta yindi solution nuko Afrika igira imbaraga. Kuko bari abantu n'abanyafrika. Ariko ubu ikintu bariko barakora bashaka guteranya diaspora na Afrika. Oyiwa igitangira. Ubundi Oyiwa itangira yari aba diaspora bagomba kuzamo. Abirabura muri Amerika bagomba kuzamo. Abirabura Guadeloupe bagomba kuzamo. Abirabura bagiyane bagomba kuzamo. Abirabura y'Uburayi bagomba kuzamo. Ariko bari kuza uko bashoboye. Aho kugira ngo hazemo abirabura, hazamo abazungu. Kubera bariya ba imperialiste barabona yuko diaspora irakomeye n'abirabura ni benshi hanze ya Afrika, kandi bo kubera babanye n'abariya babazi kurusha mwebwe, kandi bari bashaka umuntu bazi. Bakabata abantu bagize contact n'abanyafrika bose bakabimenya ko ikibazo dufite no kutamenya. Afrika ikibazo cya mbere ifite ntabwo izi imperialisme cyari cyo. Bibazi ko ari abantu babakunda, bazi ko ari abantu babatekerereza, bazi ko ari bashaka development yabo. Ibyo bagombye kubona ko atari byo. Umuntu yashaka development yawe gute? Kandi bo barabyivugira, muzayibona cya gitabo kiri muri primaire n'igisohoka. Ikintu bakora nuko Afrika itidevelopa n'umunsi n'umwe. Urumva rero Haiti kugira ngo icyo kibazo buze gikemuke, cyakemurwa na Afrika. Nuko Afrika yagira zambaraga nkubwira, nuko Afrika yabimwe. Icyo gihe Afrika imwe iravugira umuntu wayo wese ahari. Uyu munsi umunyamerika ari hano cyangwa umunyaburayi ntabwo amufata uko ushaka, kubera uzi ko igihugu cye gikomeye. Ubundi se uwo muco w'abanyafrika dufite uko niba nabita kuba nta bantu bindeba, tukumva ko umwirabura uri muri Haiti, reka twe kujya no muri Haiti,
ugasanga ibintu biri kubera muri Ethiopia no muri Ethiopia ntabwo bireba umuturage mu kindi gihugu cya Afurika urumva ko ni ibintu by'aho ngaho. Nyamara hari urugero rumwe ugeze kuduha rw'abaperezida bagiye bagaragaza ko babangamiwe n'ubwicanyi bwawe mu Bufaransa bw'abantu ngira ngo bangahe 14 nyamara tutarize tubona ibyo bihugu bihaguruka kuri jenoside mu Rwanda ku bwicanyi bwawe mu bihugu bitandukanye n'ubu kiba mu bihugu bitandukanye. Uwo muco kuba ntibindeba ku banyafurika kumva ko ibintu nibiriyo kandi mu Kinyarwanda urabizi hari umugani baca ngo inkoni kubise mu keba uyirenza urugo ejo nawe yakugeraho. Kuki abanyafurika nyine duteye gutyo bituruka he? Nkunze yuko uvuga umuco. Abanyafurika Afrika ikintu yabuze gikomeye s'amafaranga s'ubutunzi siriya peteroli batwara siriya zahabu batwara ni umuco. Iyo utakaje umuco nabo batakaye. Donc iyo mbabwira ngo Afrika ntibaho ntabwo yabaho gute idafite umuco. Reka nkubwire urabyumva neza. Iyo umuco wawe utangiye kugutera isoni nawe witeye isoni uba mudashaka kuba wowe. Abanyafurika umuco wabo batera isoni. Umunyafurika umuco umutera isoni gute? Nurize ngubu urugero uba wumva ushaka kugaragara uko sokuru yagaragaye, uba wumva ushaka gusenga uko sokuru yawe yasengaga, donc umuco wawe utera isoni ukanabisha. Urabona ibi ni ibiki. Donc umuco wawe uteye isoni. Ntushaka kugira umuco wawe, urashaka umuco w'abandi kandi bari abandi ni abandi si wowe. Iyo rero umuntu amaze kugira isoni z'umuco we afite isoni ze nyine. Umunyafurika nicyo kibazo afite, yumva afite isoni ze, akumva adashaka no kuba muri Afurika, akumva muri Afurika ari ahantu habi umuntu adakwiye kuba, akumva kuba handi no kugira umuco w'abandi, akagera naho no agenda atagenda nkuko yaremwe. Agenda nk'abazungu, yambare nk'abazungu, agende nk'abazungu, ajye muri filime nk'abazungu, yambara ubusa nk'abazungu. Donc umunyafurika ntakiri umunyafurika kubera nta muco agifite. Nicyo kibazo dufite. Uriya muco w'abanyafurika wo gukundana gutabarana ntukibaho. Abethiopia nabo bafite ibibazo bumva ko ari ibyabo kandi mu by'ukuri ni ibyacu twese. Ariko sibyo ntago ari ibyacu abanyafurika n'abazungu babidushyizemo kumva ko tutatabarana cyane. Reka nguhe urugero. Muri Gaddafi igihe hari intambara muri Libya, uriya mugore wa Clinton, Hillary Clinton, umujuive, yaje mu nama muri Addis Abeba. Muri Libya hari intambara, bavuga ngo hari abaroberi ngo Gaddafi bari Benghazi ngo badashaka Gaddafi. Abaroberi batari abalibiye narababwiye ko ari Afghanistan. Avuga ati ntihazagire uhirahira ngo ashyigikire Gaddafi. Cyabigiye muri oyiwa. Abaperezida bose ninde wavuze ngo yango reka tumushyigikire? Ninde babivuze? Ese n'abazungu byose. Ubwo nkubwiye Gaddafi ariko mbere gato Sankara igihe yasomaga iriya discours le 29 juillet 1887 avuga ati mureke mudufashe two kwishyura amadeni. Ati ni amadete colonial bazi bose ko ari amadete ari injuste, ko ari amadeni tutagombye kuyishyura koko. Yaravuga ati ni Burkina Faso nitishyura yonyine sinzagaruka muri conference kurikira. No se mu Burkina Faso ntigeze yanga kuyishyura, ariko kubera discours yonyine yamaze amezi 2 n'iminsi mikeya bahita baramwica. Umunyafurika uyu yavuze iki? Ivuge iburi financement, ivuge ya cafe wanywa muri pause cafe baburu yigura. Uburi se wenda udusobanurire kugira ngo dukurikira byumve kurutaho. Hillary Clinton umujuive ufite ubwenegihugu bwa Amerika. Oya aho ujye utandukanya abajuive. Abajuive n'abanyamerika n'abanyaburayi barahari. Abajyamutandukanya abajuive si abayisirayeli. Abajuive n'abajuive ku idini. Ni nkuko bavuga abaframaso, abailluminatis, abajuive c'est ça. Ntabwo bari abajuive itire yishe. None se Netanyahu ava he? Netanyahu nava muri Lituania. Muri Lituania safi ya Czechoslovakia ari.
none uriya Hillary Clinton ni umunyamerika. none Hillary Clinton aza mu nama ya Union Africaine gukora iki? Ese niba ko kazamo ni faiblesse yandi, ni faiblesse ya Afurika cyangwa ni faiblesse cyangwa se ni kuko ibyo byose iyo uteguye inama utegura n'abagomba kuyizamo, ndetse ukagira n'uburyo bwa protocol ugena umushyitsi mukuru uzatanga ijambo icyo buri wese azavuga, kugira ngo Hillary Clinton aze mu nama Addis Abeba yiga ku bibazo by'umugabane wa Afurika atabarizwamo, ntabwo byaba amakosa afitwe n'abanyafurika bamuhaye uwo mwanya? Mbese numva yuko ibyo nkora nkubwira utabyumva. Afurika ni yandi, ni y'abanyafurika. Afurika ni yandi. Narakubwiye yuko ngiye mu kiganiro duherukana, imipaka ya Afurika si Afurika, ibyo mwese murabizi. Frontière, icyo bita frontière, traduction muri géopolitique ya frontière ni projet politique. Niba frontière atari z'abanyafurika, nta projet politique abanyafurika bafite, kuko frontière ni projet politique. Nuba ni projet politique y'abashyizeho frontière. Afurika rero ntabwo ari abanyafurika. Hillary Clinton ntabwo barinda kumutumira, aravuga ati inama inzaza akaza, ijambo araryiha, ari uko rudirimeze nako bahita banarimuhavana vuba, bamuhitishamo ushaka kuvuga mbere cyo ushaka kuvuga. Ngomba nkubashije kugira ngo n'abadukurikiye basobanukirwe mwanya magambo gufata ijambo kwa Hillary Clinton mu nama Addis Abeba bisobanuye ko yaraje mu nama irimo abaperezida bayobora ibihugu bya Afurika ariko badakorera Afurika. Nakubwiye oyiwa plutôt yari kiri oyiwa, yego oyiwa na Union Afrique. Icyatumye bahindura izina simbizi, ngira ngo niko muri oyiwa harimo Organisation de l'Unité Africaine, bakumva aho kantu unité bakumva karabangamya ab'imperialisme, karabakorogosho bati iyo organisation de iyo unité bazoyorganiza pendant combien d'années, barahindura byita union na unité biratandukanye. ubwo bundi mu Gifaransa union abantu babiri bashobora kuba bari kumwe ariko batari umwe gushyira hamwe, batari umwe. Iriya oyiwa cyangwa Union Africaine ntabwo ari iby'abanyafurika. Naragwaye urugero bagitangira muri 1963 muri introduction, inama ya mbere icyo bahereyeho baravuze ngo tugomba imipaka kuyireka uko twayisigiye n'abakoloni. Ibyo ngibyo mwese murabizi, yatagiye muri 1963 nicyo bavuze mbere. Ikikugo batari babivuze, bumvikanye ko imipaka bazayireka uko bayisigiye n'abakoloni. Donc nuko baremeje kubarikanisation Afrika igume uko abakoloni bayisize, uko abakoloni ibyo bashaka imipaka yabo ntibashaka imipaka yanyu. Igihugu rero ko bavugaga ibyo batazi. Sudani y'Epfo yavutse ryari? 2011 ngira ngo le 31 juillet 1211. 2011. Le 31 juillet 2011. None se kuba bari bavuze yuko imipaka bazayireka uko abakoloni bayisize, uriya mupaka wo muri 2011 n'uwo abakoloni basize. Bakora ibyo batazi, bakora ibyo batazi ko n'ibyo babwirwa ntabyo bazi. Hari ikintu bigeze avuga ati ko twari twumvikanye gutya kuri iki gihugu gicamo kabisa, hari icyo bavuze. Cyose ukuntu wamvuga yuko Afurika ari abanyafurika, kuko Amerika ashaka kwiriya Sudan icikamo kabiri, yagomba gucikamo kabiri. Ngira narababwiye yuko kuriya kwicamo kabiri ari projet idata mu 1953, ngira ngo murabyibuka. Abongereza bashatse kwikata muri 1953 ngo bayomeke ku Bugande. Ku Bugande ari perle de l'Afrique, ari koloni y'Abongereza iri ifashwe neza cyane, ariko bagashaka nira petroli igiye ku Bugande. Amerika irabyanga. Amerika ibyanga atari kubera bakunda bashaka ko Sudani ngoma ari igihugu kimwe, ari kugira ngo abe ari bo bazayikata atari Abongereza. Kuko abanyamerika nabo hari Abongereza ni ibihugu bibiri.
bagirana amarivarite. urumva bafitanye ubucuti Uturivarite. ariko buri gihugu gifite bije yacyo intego zacyo. Ni abavandimwe kandi ibyo ni ibisanzwe. Abavandimwe ni syndrome de frères, ntese ntibakuruje ariko bakarwana. Donc barafashe n'abanyamerika bagiye, abongereza bagiye muri Amerika, bageze bashaka igihugu kukifatira, bene baba basizeyo bararwana abona independence. Reka twanzure ku ingingo. Twahereye ku gihugu cyitwa Haiti tureba icyo nakwita nko kwihimura kw'aba imperialiste ku gihugu gishatse kwirwanaho. Ndetse tubona uburyo igihugu cyose cyabarwanyije kikagira icyo kigeraho bakiviraho indimi kugira ngo bihimure. Kubera bariya ba imperialiste barabona yuko diaspora irakomeye, n'abirabura ni benshi hanze ya Afrika, kandi bo kubera babanye na bariya babazi kurusha mwebwe, kandi bari ntibashaka umuntu bazi. Ese none birashoboka nyine ko wabarwanya imperialisme kandi uzi neza ko nubigerageza nabo bazishyira hamwe bakakurwanya? Imperialisme ntabwo ari invincible. Ibyo bintu byatubayeho igihe cya colonisation. Umunyafrika wese yarazi ko umunyaburayi ari imana adashobora gutsindwa. Ariko Hitler yatweretse ko batsindwa, yarabatsinze koko. Sinzi igitabo nasomye umuzungu yandika ati Hitler n'abanazibi ati bagize neza kuri bagire neza conscience y'abazungu, ati baberetse ko ibyo bakoreye abirabura nabo bishobora kubaho. Rero imperialisme ntuyifate ko ari ikigirwamana itazatsindwa. Je ndabona yuko nta n'iminsi myinshi ishigaje ishobora gutsindwa. Haiti ntizahera kuriya. Ethiopia ndibaza ndumva afite ikizere ko hari mu bihugu bishobora kwifasha. N'u Rwanda rurimo birashoboka. Ibyo tubitega amaso turebe bw'abatigize imana. No Haiti rero ntigire ikibazo. Afrika ibi turimo, ibi abapanafricaniste bose barimo, Afrika nigira imbaraga Haiti zabikize. Kuko Haiti n'abanyafrika harimo uzarebe abakomanta kuri ntambara yabo uvuga ati nibigarukire muri Afrika. Si ngombwa ngo bagaruke muri Afrika, bazakomera hariya nyine. Afrika nigira imbaraga biriya ntibizasubira, ntabwo bizasubira. None Israel ifite imbaraga kubera iki? Ifite imbaraga zayo, iri supranucleaire ya Amerika, ifite imbaraga kubera Amerika iri hariya. Ntabwo Israel ntabwo ibikiriho, na Hezbollah wenyine yayikuraho, na Hamas barayikuyeho, ariko ifite imbaraga kubera ari Amerika. Ntugire ngo n'ikindi, na Haiti izagira imbaraga hariya. Afrika nigira imbaraga Haiti zaba yazibonye. Ibyo ndabyize. Kandi Afrika nigira imbaraga, iyi filozofi yo kwangana izavaho.